Kristo yateze amaboko ari ku musaraba aravuga ngo ni muza abarushye n'abaremerewe ndabaruhura. Umugongo wa Yesu niwe wemeye kwikorera abari mu isi bose, ababayeho abariho n'abazabaho. Umugongo wa Yesu ni mugari, niwe wenyine utwikorera akanikorera n'intimba zacu. Ntabwo ukwiye gutinya urupfu kuko urupfu rwabaye inzira. Urupfu ni transfer itwinjiza mu bwami bw'Imana. Imana ishimwe. Biravuga ngo urupfu narwo ngo Imana izagera igihe rufate ngigende narwo rwica. Ngicyo gihe ngo tuzarwivuga hejuru rwamaze gupfa. Ngicyo gihe tuzabaho ubuzima buzira iherezo. Anesheje urupfu nica anesha gukiranirwa atwambika umwambaro w'agakiza. Imana ishimwe. Yesu ashimwe cyane. Tubanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Amazina yanjye nitwa Kalisa Fred, nkaba ndi umuvugabutumwa. Nshimye Imana kubw'amahirwe Imana impaye kugira ngo tuganire ijambo ryayo n'ubuntu bugeretse ku bundi, kandi nawe ngushimira kuba udukurikiranye ku Ihumure TV. Imana iguha umugisha kubw'amahitamo meza ugize kugira ngo wumve inkuru nziza y'ubwami bw'Imana. Rero tudatinze nifuje ko twaganira ijambo ry'Imana, ariko ndagira ngo tubanze dusenge kugira ngo Imana ize kubana natwe muri uyu mwanya mwiza w'ijambo ryayo. Mana, mu izina rya Yesu tugushimye kubw'urukundo rwawe rutagira akagero, tugushimye kubw'ineza yawe Mwami. Ijambo ryawe rifite imbaraga, ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe ni ubutsinzi. Ndasenze kugira ngo iri jambo Mwami uhagararane nanjye. Ni ijambo rinduta, ni ijambo ryambeshejeho, ni ijambo rigari. Ureka Mwami uhagararane nanjye ndetse n'abagiye kuryumva ubane nabo Mwami. Twese duhabwe umugisha ku bwa izina rya Yesu Kristo. Amen. Dushimye Imana rero ku bw'uyu mwanya duhawe. Ndagira ngo rero dusome ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Luka mu bice 23. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka 23 umurongo waho wa 26. Haranditse ngo bamujyana batangira umuntu witwaga Simoni w'umunyakurene waturutse imusozi, bamukorera umusaraba ngo wikorere akurikire Yesu. Amen. Ubutumwa bwiza dusomye ni ubutumwa bwanditswe na Luka. Luka numwe mu bigishwa ba Kristo babayeho, ariko uyu Luka numwe mu bahanga Bibiliya itugaragariza, kuko Luka uyu nguyu yari yarize ibijyanye n'ubuvuzi. Luka rero numwe mu bigishwa ba Yesu bari baragize umugisha wo kwiga. Harimo ba Matayo, harimo na ba Paulo, nabo bari baragize umugisha wo kwiga. Rero ubutumwa bwiza dusomye bwanditswe na Luka. Uyu Luka yabayeho mu mwaka 57 ubwo Yesu yarazamutse mu mwaka 33. Uyu Luka rero numwe mu bantu bakusanyije amakuru ya Kristo abishyira muri iki gitabo yanditse ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka. Na makuru yahawe n'abacecuru bari barabanye na Yesu bari bakiriho, harimo Maria Magdalena wabaga mu gace bita Magadara. Uyu rero Luka yakusanyije aya makuru yose y'ibyabaye ku buzima bwa Yesu. Murabizi neza ko Yesu yavutse mu buryo bw'igitangaza. Bitugaragariza ngo mu ivuka rya Yesu Kristo marayika yasanze Maria aramubwira ati, Maria urahiriwe mu bagore bose urahiriwe, ubarushije umugisha bose. Arangije marayika aramubwira ati, kuko inda ugiye kubyara iyo mwana uzavuka azaba umukiza w'isi. Maria abwira marayika aramubwira ati, ibyo bizagenda gute ko ngewe nkiri isugi? Marayika aramubwira ati, imbaraga zishobora byose zizakuzaho ndetse zizanagukingira ntacyo uzaba. Yesu avuka mu buryo bukomeye. Mu kuvuka kwa Yesu yavukiye mu kiraro. Nimwumva ikintu gikomeye. Yesu wari umwana w'Imana. Yesu wabayeho ari iruhande rw'Imana mu ijuru. Aza mu isi ntiyavukira ahantu hakomeye, ahubwo ajya kuvukira mu kiraro. Mu kuvuka mu kiraro hari abanyabwenge Bibiliya tugaragariza. Abanyabwenge babona inyenyeri itandukanye n'izindi nyenyeri basanzwe bazi. Bahabwa kumenya yuko iyo nyenyeri kuba yabayeho ari umwami wavutse. Imana ishimwe. Nimwibaze umwami uvuka akavukira mu muvure, ariko nubwo yavukiye mu muvure yari umwami w'abami. Imana ishimwe cyane. Bibiliya tugaragariza rero uburyo Yesu yavutse. Mu kuvuka abanyabwenge bakurikira iyo nyenyeri ngo bajye kureba umwami wavutse, ubundi bamutura amaturo. Ngo bahageze inyenyeri bari kuyikurikira, igeze ahantu hari ikiraro aho Yesu yari yavukiye, babona inyenyeri irahagaze. Ndashima Imana ko inyenyeri yari iza ahantu umukiza yavukiye.
Imana ishimwe. Abanyabwenge bakimara kuhabona, babonye ahantu Yesu yavukiye, barangije baza bamutura amaturo. Ubundi umwami bamutura amaturo. Abanyabwenge bayishurwa yuko umwami yavutse. Biri tugaragariza ngo Herode amenya amakuru ko abanyabwenge bagiye gutanga amaturo ku mwana wavutse ari umwami. Herode ngo umutima uramurya cyane, agira ubwoba ko uwo mwana wavutse ashaka kuzamusimbura ku ngoma. Arangije abwira abanyabwenge, arabwira ati muze kunyereka aho hantu uwo mwana yavukiye kugira ngo nanjye nzajye gutamba ayo maturo. Ariko ntago Herode ari icyo yashaka gutanga, ntago ari amaturo ashaka kujya gutamba, ahubwo ashaka kujya kwica uwo mwana kugira ngo atazamusimbura ku ngoma. Herode ntago atinya abana bari bavutse bose, ahubwo yatinya umwana uvuka inyenyeri kaka. Imana ishimwe. Umwana uvuka inyenyeri kaka, uwo niwe Herode yatinye. Ndagira ngo Imana ishyira inyenyeri ku buzima bwawe, igaragaza yuko Imana igufite mu migambi yayo. Inyenyeri yawe itaragaragara, ntago nashaka kukumenya, nta nubwo bagusobanukirwa. Niyo mpamvu bashaka no kugutesha agaciro, nibaguha agaciro kawe, kubera ko inyenyeri iba itaraka ku buzima bwawe. Ariko inyenyeri yatsa ku buzima bwawe, ntago ari ngombwa ngo ubwire abantu yuko Imana ari ikintu igiye gukora ku buzima bwawe, ahubwo inyenyeri ni igaragaza yuko hari impinduka yabaye ku buzima bwawe. Inyenyeri imaze kwakaho umwana yavukiye, abanyabwenge bahise bamenya ko umukiza yavutse. Icyo gihe isi yari yabonye inkuru nziza y'ubwami yuko icyaha kigiye kuneshwa. Yesu cyamuzanye mu isi nta kindi, yaje kugira ngo adukize inkomoko y'icyaha. Biravuga Dawidi no wanditse, aravuga ngo mama yambyariye mu byaha. Bitugaragariza yuko dufite kamere y'icyaha, naho ndagomba kudukuraho iyo kamere y'icyaha utari Kristo. Biravuga ngo utarigeze kumenya icyaha, ngo Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu kugira ngo duhinduke gukiranuka kw'Imana. Imana ishimwe. Nukuvuga ngo Kristo utarigeze kumenya icyaha, Kristo utarigeze gukora icyaha, Kristo utarigeze anabitekereza ngo binamubeho, Imana yamwambitse gukiranirwa kwacu kugira ngo twe duhinduke gukiranuka kw'Imana. Biravuga ngo yakuriye mu butaka ameze nk'igiti cyabaye igitsitsi mu butaka. Ngo twamubonye ameze nk'umuntu wakubiswe n'Imana agahetamishwa nayo. Ariko ngo igihano kiduhesha amahoro ngo cyari kuri we. Ngo nukuri ntimba zacu nizo yikoreye. Kristo ikintu yakoze niki? Yafashe gukiranirwa kwacu, arangije arakwambara, atwambika gukiranuka kwe. Imana ishimwe. Paulo yaravuze ngo nabambanywe na Kristo, ariko njyewe ndiho. Aravuga ngo ariko ntago ari njyewe uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri njyewe. Ubundi ntago tubaho ubuzima bujyanye twe nuko dushaka, ahubwo tubaho ubuzima bw'uko Kristo ashaka ko tubaho. Nimba warakiriye Yesu Kristo, ubuzima bwawe nibuhinduke, aho hantu uzamenye ko harimo ikibazo. Kuko ikintu cya mbere kiba ku buzima bw'umuntu Kristo yagezemo nuko haba impinduka mu buzima bwawe. Kuko Kristo iyo yageze mu buzima bwawe, akwambura kamere y'inkomoko, akakwambika ubwiza bw'Imana. Biravuga ngo umwenda ukingirije ahera h'urusengero watarutsemo kabi, ngo kugira ngo twese twigerereyo. Kristo yateze amaboko ari ku musaraba, aravuga ngo nimuze abarushye n'abaremerewe ndabaruhura. Umugongo wa Yesu niwe wemeye kwikorera abari mu isi bose, ababayeho, abariho n'abazabaho. Umugongo wa Yesu ni mugari, niwe wenyine utwikorera, akanikorera n'intimba zacu. Imana ishimwe. Bibiliya tugaragariza icyazanye Yesu mu isi, byari ukugira ngo adusubize mu bumana, adusubize mu masezerano y'Imana. Biravuga ngo twari kure y'amasezerano, ariko ngo twigijwe hafi n'amasezerano ngo kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Amaraso Yesu niyo yongeye atwunga n'Imana. Yesu ari ku musaraba, bamujyana ku musaraba, Bibiliya itugaragariza amagambo Yesu yavuze. Yaravuze ngo byose birarangiye. Iryo jambo ryari rikubiyemo inkuru nziza y'agakiza, bisobanuye ngo urubanza rw'icyaha rurarangiye. Yesu yivuga hejuru y'icyaha. Paulo yandikira Abakolosayi yaravuze ngo urwandiko rw'imihango rwaturegaga ngo Kristo yaruzamukanye ku musaraba, ngarugejeje ku musaraba ntiyarurekera aho ngaho, ahubwo ngarwivuga hejuru. Iyo umuntu ari kwivuga hejuru nuko aba yanesheje icyo kintu. Nukuvuga Kristo ikintu yakoze, yanesheje urupfu n'icyaha, anesha gukiranirwa, atwambika umwambaro w'agakiza. Imana ishimwe. Bitumye nibuka abigishwa umunsi umwe baramubwiye bati urabona ugiye kujya mu ijuru, ugira akantu dusigira kazajya gatuma abantu bamenya yuko twabanye nawe. Yesu arababwira ngo ibyo ntago ari byo bikenewe. Bumvaga yabaha nk'umwenda bazajya bambara, bagera nko mu isoko abantu bakamenya yuko babanye na Yesu, bakamenya yuko ari Petero winjiye mu isoko, bakamenya ko ari Yakobo winjiye mu isoko. Yesu aravuga ngo icyo ntago ari cyo gikenewe, nimugende mwera imbuto zikwiriye abihannye, uzababona wese azamenya yuko mwabanye nanjye. Ikintu rero Kristo akora mu buzima bwawe iyo yahageze, avanamo kamere y'icyaha akakwambika kamere y'ubumana. Nimba ari ikintu kinanira abantu ni ukwambara kamere y'Imana.
ubundi nta nubwo binagoranye. Ubuzima bwa gikristo ntabwo ari ubuzima buri teori, ahubwo n'ubuzima umuntu agomba gupratika, n'ubuzima tugomba kubaho tukabupratika, kuko Yesu yaraje mu isi ngo kugira ngo zibone ubugingo ngo kandi ndetse bwinshi. Yesu rero ikintu cyamuzanye mu isi ni ukugira ngo uhinduke gukiranuka kw'Imana. Ndagira ngo mvuge ibintu bikeya Yesu yakoze ari ku musaraba. Ikintu cya mbere Yesu yakoze ku musaraba, yahise atangiza isezerano rishya ari ku musaraba, kuko Bibiri tugaragariza isezerano rya kera uko ryari rimeze, uko abantu bajyaga batamba ibitambo kugira ngo babone gukiranuka. Abakene bo ngo batambaga inuma kandi ukayizana itakomeretse, ariko Yesu ari ku musaraba yaravuze ngo ibitambo birarangiye. Niyo mpamvu umwenda ukingirije ahera h'urusengero watabutsemo kabiri, ahubwo duhita duhinduka gukiranuka kw'Imana. Yesu adukiza kwirirwa twirukanka inyuma y'inuma, adukiza kwirirwa twirukanka inyuma y'intama, ahubwo ahinduka igitambo gikomeye. Mu maraso Yesu Kristo niho honyine twezwa ibyaha byacu. Biravuga ngo niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo, nta ushobora kujya kwa data Kristo atari umunyuzeho. Yesu rero ikintu yakoze ku musaraba, yahise atangiza isezerano rishya. Imana ishimwe. Iryo sezerano ryari isezerano ry'amaraso ya Yesu Kristo ayo yitanze ku musaraba. Biravuga ngo ni isezerano ry'amaraso ameneka kugira ngo abenshi babashe gukira. Iryo sezerano rero Yesu niwe waritangije, atangiza isezerano ry'agakiza, azanira agakiza isi itari ifite. Biravuga ngo ndi umucyo w'isi. Imana ishimwe. Biravuga ngo ndi umunyu w'isi. Yesu rero ikintu cyamuzanye ni ukugira ngo ubone ako gakiza, kandi agakiza ka Yesu ni ak'ubuntu, ntabwo Yesu akwishyuza, ni ubuntu. Agakiza ke nta kiguzi. Biravuga ngo n'udafite ifeza nawe nazi, nawe ngwino udukurikiye utarakira Yesu, nawe ngwino, kuko nta feza ntacyo akwishyuza. Ikintu rero Yesu yakoze ku musaraba, yazanye isezerano rishya. Icya kabiri Yesu yakoze ku musaraba, yatwunze n'Imana, yongeye atwunga n'Imana. Biravuga ngo twari twaratandukanyijwe n'Imana ndetse ngo twari kure y'amasezerano, ariko Kristo ageze ku musaraba afata wa wundi wari uri kure, wari warajyanywe kure n'Imana, kuko Imana ntishobora kubana n'umuntu wuzuye ibyaha, kuko Imana irera. Umuririmbyi yaravuze ngo no mu bamarayika ngo Imana ibabonamo amafuti. Rero kugira ngo ubane n'Imana nuko ugomba kuba wejejwe. Rero ikintu Yesu yakoze ku musaraba, yatwunze n'Imana. Yafashe ngewe wari uri kure utegereye Imana, wavanywe mu ngobyi ya Edeni na Adamu wa mbere, noneho tunsubira mu ngobyi ya Edeni mbiheshejwe na Kristo. Yesu ikintu yakoze ku musaraba, yongeye atwunga n'Imana, twongera tugira ubusabane n'Imana. Bibiri tugaragariza uburyo Yesu yabanaga n'abantu. Biravuga ngo mu kirengarenga cyane mugoroba Imana yazaga ikabana n'abantu bayo. Rero twari twaratandukanijwe n'Imana kubera icyaha, ariko Yesu ari ku musaraba ikintu yakoze, biravuga ngo yambaye gukiranirwa kwacu kose, yambara ibyaha byacu byose, arangije adupfira ku musaraba. Imana ishimwe. Arangije atwunga n'Imana, twari kure, Imana yongera twegera hafi. Biravuga ngo abo ngabo ntibabyawe kubw'ubushake bw'umugabo n'umugore, ngo ahubwo ngo babyawe n'Imana. Ngabo ngabo, haleluya, ngabo bazaba ubwoko bwanjye, nanjye ngo nzababera Imana. Ngabo bazampamagara ngo nanjye nzabitaba, ku munsi w'amakuba nzaba ndi hafi yabo. Reka mbabwire, kuba wakiriye Yesu Kristo wongeye usubirana ubusabane n'Imana. Imana yarongeye kubona hafi. Biravuga ngo icyo akora bamwemeye bose bakizera izina rye, ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Satani yaratwambuye uburenganzira bwo kuba abana b'Imana, twaragiye kure. Kristo atwigiza hafi, twongera kuba abana b'Imana. Murabizi icyo umwana asobanuye ku mubyeyi. Umwana nubwo yakosa ntabwo bimwambura yuko ari umwana, kandi iyo umwana nubwo yakosa ntabwo wamwirukana mu rugo kuko ari mu rugo kwasi, kandi imbabazi z'umubyeyi aba ari nyinshi ku mwana. Biravuga ngo Imana yacu ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dutekereza n'ibyo twibwira. Tutaratura ngo tuvuge Imana ni umubyeyi, ariko ikintu Kristo ashaka ni iki: nimba ukoze icyaha, Bibiliya iravuga ngo bana bato nimugukora icyaha, ariko nimuramuka mukoze icyaha ngo mujye mwibuka yuko mufite umurengezi. Ndagira ngo mpumurize isi yose yibwira ko umukiza wacu yarabonetse, yarapfuye ariko arazuka. Imana ishimwe. Hari abandi bapfuye, umwana wa Yayiro yarapfuye ariko ntiyazuka, ariko Kristo wacu yarapfuye arazuka. Biravuga ngo impamvu Yesu yapfuye ngo ni ukugira ngo abe imfura yo mu kuzuka, kugira ngo natwe, Pawulo yabwira Abaefeso ngo nuko namwe nubwo yazuye Yesu Kristo mu bapfuye, ngo ni nayo izazura imibiri yanyu ibora. Rero Yesu ikintu yakoze ku musaraba, yongeye atwunga n'Imana. Imana ishimwe. Ubu turi abana b'Imana, turi mu rugo rwa data. Niyo mpamvu Dawidi yanditse avuga ngo nicyo kizatuma ndyama nkasinzira niziguye. Kubera iki? Nuko azi yuko yongeye guhuzwa n'Imana mu buryo bw'umwuka. Cya gatatu Yesu yakoze ku musaraba, Yesu yanesheje urupfu. Yafashe urubori rw'urupfu.
biravuga ngo yafashe urupfu na kuzimu byose arabinesha. Aravuga ngo warupfuwe imbaraga zawe zirihe, warupfuwe urubori rwawe rurihe. Bibiliya iravuga ngo urupfu rwajyaga rwivuga hejuru y'abera b'Imana, ariko Kristo amaze gupfa akazuka yahise anesha urupfu n'ikuzimu. Bibiliya tugaragariza uburyo yazukanye n'abari barapfuye baramwizeye. Biravuga ngo sinshaka ko mutamenya ibyo abasinziriye koko, niko umwanditsi yanditse. Aravuga ngo nukuri impanda y'Imana izavuga ngo abasinziriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, ngo natwe bazaba bakiriho ngo tuzahita duhindurwa duse nawe. Ikintu Yesu yakoze niki? Yafashe urupfu rwambura imbaraga. Ntabwo ukwiye gutinya urupfu, kuko urupfu rwabaye inzira. Urupfu ni transfer itwinjiza mu bwami bw'Imana. Imana ishimwe. Biravuga ngo urupfu narwo ngo Imana izagera igihe rufate ngo igende narwo rwica. Ngicyo gihe ngo tuzarwivuga hejuru rwamaze gupfa. Ngicyo gihe tuzabaho ubuzima buzira iherezo. Icyo gihe urupfu ntabwo ruzongera kubaho ukundi. Yesu rero ikintu yakoze niki? Yafashe imbaraga z'urupfu. Rwa rupfu wajya gutinya, rwa rupfu wajyaga wumva ko ari iherezo ry'ubuzima bwawe, urwo rupfu Yesu nirwo yafashe ngaruhindura inzira ikwinjiza mu bwami bw'Imana. Ikindi Yesu yakoze aricyo nsorezaho, Yesu yatugize abatsinzi no kurushaho. Tukimara kugera ku musaraba, umuririmbyi yaremye ngo nageze ku musaraba imitwaro yanjye yose ihita imanuka. Ikindi cya kabiri twahawe ku musaraba nuko igihe twakiraga Yesu Kristo ku musaraba twahise tuba abatsinzi no kurushaho. Ntabwo tugenda n'ubwoba bw'ibihe, kuko Yesu ni umugenga w'ibihe. Icya kabiri ntabwo tugenda na ipfunwe, ntabwo tugenda na ingingimira, kuko Kristo yakoze icyari gikomeye ku buzima bwacu. Rero ntabwo tugenda n'ubwoba. Biravuga ngo nta bwoba dufite, kuko uri muri twebwe nawe yaratunesheje. Rero ndagira ngo dusenge Imana wari udukurikiye. Imana iguha umugisha kubw'umwanya wafashe kugira ngo tubane mu ijambo ry'Imana. Imana iguha umugisha kandi Imana ikurebe neza. Reka dusenge Imana. Imana iguha umugisha. Mana, mu izina rya Yesu tugushimye kubw'urukundo rutagira akagero, tugushimye kubw'ineza yawe. Mwami, umugisha buri wese wari udukurikiye ahabwa umugisha nawe Mwami. Asobanukirwe icyo wakoze ku musaraba, asobanukirwe yuko wadupfiriye Mwami, asobanukirwe yuko watanze umwana wawe w'ikinege wari ufite kugira ngo ahinduke gukiranuka kw'Imana. Rero Mwami, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye urukundo rwawe. Reka mu izina rya Yesu Kristo ukomeze kubana n'umuri muntu wese Mwami, dasenze kugira ngo utarakwakira Kristo akwakire, ineza yawe ibe ku buzima bwe Mwami. Tugushimiye kubw'uyu mwanya twagize mu ijambo ryawe, uha umugisha buri wese mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha. God bless you.